umuntu wa mbere utsindiye igihembo muri Kisama Award yitwa bro sinkuvuga utsinda Winnie Kevin Kade shku bro utsindiye igihembo muri Kisama Award ngicyo by the way banze ugifateho ubanze umva ikintu kiryoshye bisobanuye iki So ni by'agaciro kuri njyewe ndetse no kubafana banjye mbere na mbere nshimira Imana nshimira bagenzi Bernard nshimira Idris Devine abantu bose bagize uruhare kugira ngo mbe kuba natsindira kino gihembo cy'umuhanzi mushyashya so ndabyishimiye cyane n'intera kuri njyewe ni gihembo cy'umuhanzi mushyashya bivuze yuko nawe uri mushya muri industry kuza vuga ite gukana igihembo bisobanuye iki kuri Kevin Kade so bihera mu gukora ukizerera mu byukora so nabantu bagatangira kwizera mu byukora bigatuma utera imbere so nshimira buri wese wabigize mu ruhare kuko ntacyo nge nishoboje ahubwo abantu nibo banshoboje kubikora n'Imana waruhatanye n'abahanzi bakomeye bose bagitangira cyase bama harimo na Betray wanumaze iminsi muri game nicyo barushije ntacyo rebye kidasanzwe ariko ibintu dukora bikundwa n'abakobwa nge mfite abakobwa benshi bakunda ibintu byanjye barushije abakobwa benshi mbarushije amajwi menshi so narakoze mfite like ifite 1 million so bigaragare ko it's not about igihumaze ahubwo bitoye ushobora kwachieving ibintu binini nyuma yo kwegukana igikombe gahunda zikurikiye nizihe bro bro hagiye gushya so bitege Kevin Kade so bitege ibintu byinshi so mbafitiye ibintu byinshi bidasanzwe ubu nibwo nyitangira Okay. Welcome bro, wakoze cyane kandi mani ikomeze gushoboza. Ya murakoze nawe.